bagombye kukona ufata ya mbere uri mujya gutabara nimba udashoboye gutabara byihore funga umunwa wawe ibi biratangwaho igitekerezo cyo kumara iki abantu bari mu marira abantu barababaye urajya kuvuga ngo urajya kumeshoninga ngo none se ko umuntu agira ubukwa akajyayo nese ku isimbi ni ikibazo nese undi ko yari yavuye sabere ahubwo imana imuha umugisha mbonye nahama amashyarava ubu bose barakanujwe amaso bararakanuye bari kwerekwa momo ya mutesi batanagira ubwo avuye ku isimba akayasaba ubu baramuhaye bari bazi yuko iriya nza ivuyemo barajyagiye kuyigura nuvuga ngo abantu barajwe inshinga no kureba inyungu ziri kuva mu bintu nimba rusagara yaragiye gusaba mutesi yaragiye gusaba inka yaragiye gusaba ihene yaragiye gusaba iki yaragiye gusaba umugore umugeni aramuhabwa arakwa yaramusabye aramuhabwa n'umuryango arakwa gutu uri kuvuga ngo ntago ari umugore we kandi ngo usabwe ugatanga byarangiye buriya baba bamuguhaye ikiba gisigaye ni ukuzuza iby'amategeko kugira ngo umutekano wawe basi ube wizewe mu yandi magambo none uyu munsi wa none abo bantu babigize ikibazo bakabigira n'intambara nta n'umwe wafasha n'ibihumbi ijana ngo agire ute abimuhe kuri wowe rero kujya gukora ikiganiro ntako sinari mubibonamo ahubwo ni byiza kuko isi yose yahise imenya amakuru mu buryo bugize ute bwihuse babona n'amarangamutima ya Pastor Mutesi aranabasobanura uti mbuze umugabo nyine abuze umugabo afite icyo ashingiraho avuga ko abuze umugabo wowe urajya guhinyura ko atari umugabo we icyatumye yitwa umugabo we urakize ntago ariko njye nahanuye ibi bikame kuvuga ngo nabonye uru rugo rudahari ntago bihuye no kuvuga uti nabonye umuntu apfa urugo rero kuba rudahari byanyura mu bintu byinshi none se uyu munsi ntihaba abantu babengerwa mu bisharagati none se ntabambara amakote bagiye kujya mu murenge umuntu akajya ku murenge akahirirwa uwo yategereje akamubura rero ibyo ntago ushobora kubihuza no gutera iki umwaka nabihanuranye n'ibya Prince Kid ariko ku bwo ibintu abantu bagiye bandika turekere iyo ngiyo ariko imana yari ivuze kuri wowe uhanura ko Pastor Mutesi atazigera abana na Rusagara mu maso yawe cyangwa se mu ntekerezo wabonagamo urupfu cyangwa se kwari ukubana ntago njyewe imana yigeze inyereka ko azapfa nabonye ko urwo rugo rudahari gusa waba warishimiye urupfu rwa Rusagara bitewe n'uko ubuhanuzi bwawe bwagezweho ubundi buriya nta rupfu runezeza oneka rwaba ruvuye mu bushake bw'imana bwaba ari ubwa shitani nta rupfu runezeza kandi nta nubwo njye na urumva keretse iyo nza kumenya ngo azapfa twari kubisengera kandi n'icyo gihe twarasenze ariko impamvu ntakwiyobageza imbere y'abantu ngo twarasenze byose bimera nk'ibihanganye urumva nta ntariye ariko ubu ngubu kuri aba icyamamare bakwicaza muri za ntebe z'imbere tabure doneri kabisa nyine nibyo bikubwira urumva aho yahajeho n'ibindi kuri umushumba iyo tugeze mu makwe ntibabitesha agaciro ntabwo ari igihe dusenga kandi tuba tuzi ko turi busenge twabonye Pastor Juste cyangwa se bakanavuga tugira umugisha muri ubu bukwe bwo kubana na Pastor Juste ukabasuhuza nyine ariko ntekereza yuko ari aho Imana igenda tugeze tubikesha urugendo rega aya macano ni meza ugize amahirwe ukayajyaho ugakora ibyo abantu bakunze ukagira amahirwe aba ari meza cyane ubu urarambaraye rero urarambaraye guteze asenze ugaramye ni ukubika ubitsinda uti Rusagara Dieudonne mani mutuza heza nawe Pastor Mutesi ntimuzabana aya ntabwo navuze ngo imutuza heza niwe ubivuze mutuza heza mvuze inajya nkongera nyine kuko yatabarutse yego
nangize ngo nabyubishizemo ko byavuzwe mbere na mbere kamere ko ari amagambo yawe uvuga ko Pastor Mutesi atazabana rusagara akariho mpere yaje ati byakujemo gute kuko bisanzwe ndi umuhanuzi kandi guhanura biza mu buryo bugiye butandukanye ushobora guhanura usoma bibiliya hari abahanura gutyo ushobora hari aberekwa hari n'abarota inzozi nyine bakagira inzozi kuko kurota no kwerekwa biratandukanye nubwo bijya gusa hanyuma habaho no kumva ijwi izo mpano zose rero ngo Imana yarazimpaye ikoresha iyishaka no mu gihe yabishakiye iyibishatse ndarota iyibishatse nderekwa iyibishatse numva ijwi yego so kiragiye uhanura buri abahanuzi ndakeka ari Pastor Mutesi yari abonye ndetse na Rusagara icyo gihe niwe yari akiriho hari icyo bigeze bakubwira kuri buri abahanuzi bwe wari wavuze bo icyo abantu bambwiye banditse muri comment bavuga ko ari amashyari ari iby'imihanda ariko noneho icyo gihe ku mihanda twari tuhari turi abana iyo mvuze abana twari turi abagabo ahubwo mvuze abana ku mihanda ari ukuntu uba ibya YouTube utabizi no kuyikoreraho nabwo ukumva ko ubutumwa bwose ubonye wagira ute wabuzanaho ubwo rero icyo gihe nabihanuranye n'ibya Prince Kid ariko kubwo ibintu abantu bagiye bandika turekere iyo ngiyo ariko Imana yari ivuze kuri wowe uhanura ko Pastor Mutesi atazigera abana na Rusagara mu maso yawe cyangwa se mu ntekerezo wabonagamo urupfu cyangwa se kwa rukubana ntago ngiye Imana yigeze inyereka ko azapfa nabonye ko urwo rugo rudahari gusa wonye ko ntarwo nabonye ko ntarwo kandi ndangije ndabisobanura ariko sinarinzi ngo azapfa cyo nicyo ntarinzi ntago narinzi ko kuba urwo rugo rutazabaho bizava mu rupfu kuko ni benshi bakundana ariko ntibabane yego hari n'uwicara agategereza ko azasabwa akaburuje kugira ute kumusaba ubukwe bukarangira bose bajya babibona ariko ngiye ntago Imana yari igeze imbwira ngo azapfa akimara gupfa rero ukabona inkuru y'akababaro ivuga ko Rusagara yitabye Imana wasubije amaso inyuma ku byo wavuze cyangwa ntabyo wigeze utekereza icyo gihe bihita biza ukuyeho nanjye nayo tubaye sigarura ikiganiro ni ukuvuga ngo rero nyine biragaruka ukabitekerezaho ariko nuko ubitekerezaho uri mu gahinda kuko nta nubwo byagenda gutyo ntago nge nari nzi yuko uwo nyakwigendera nyine kutubaka kwiwe ari ugupfa akenshi umuhanuzi yahanuye ibintu bigakunda yishimira ubuhanuzi bwe ashobora kujyana akamufata akavuga ati nishimiye ko ubuhanuzi bwanjye bwagezweho waba warishimiye urupfu rwa Rusagara bitewe n'uko ubuhanuzi bwawe bwagezweho ubundi buriya nta rupfu runezeza oneka rwaba ruvuye mu bushake bw'imana bwaba ari ubwa shitani nta rupfu runezeza kandi nta nubwo nge na urumva keretse iyo nza kumenya ngo azapfa twari kubisengera kandi n'icyo gihe twarasenze ariko impamvu ntakuyobageza imbere y'abantu ngo twarasenze byose bimera nk'ibihanganye urumva jise ntagashaka uru rugo nagira gute nyine uri kumva yuko ni ishyari Mutesi mu mushaka h'iki bintu nk'ibyo ngibyo ariko habayeho gusenga kuko mbere yuko nza narabanje ndabisengera kuko nanabwira umunyamakuru naramubwiye mfite ubuhanuzi yego urumva dukora ikiganiro ariko amakosa aba yarabayemo hariya mba mvuga kuki mba ntarahamagaye Mutesi ngo muhubwo buhanuzi aho niho nakubwiye rero kumwe umuntu aza kuri social media ari umwana wa social media nyina afite ubwana kuri social media sinzi ukuntu ndi bubyite ariko ubwunyumva yarangije kumva icyo nshatse kuvuga akazi yajya hari ibyo abonye abizana ibyo abonye abizana Imana ibyo umuhaye abizana ariko ntiyibuke ko ubuhanuzi yahawe ari ubwo guhabwa nyirabwo so kuri wowe ufite ipfunwe unasaba imbabazi Pastor Mutesi kubw'uko wazanye ubuhanuzi aho butagomba kujya ntubumubwire ntago Pastor Mutesi musaba imbabazi kuko narazimusabye urumva
ibyo bintu byararangiye nuko ari ibintu biba bigarutse bigasa nk'ibigera gute nk'ibyisubiramo uvuga ngo already ibyo ubona we mumeze neza ibintu byavuyeho byavuyeho none se si byavuyeho ntabwo twaranabivuganye ndetse n'abaravuga uti juste ibyo avuga bifite ishingiro ahubwo nuko ibyo ari kumesera mu gikari yabizanye ku karubanda ibiganiro biriho ntekereza no ku rugendo kiriho kuko najyanyeho n'urugendo kumusura ubu ngubu urimo uritwa umuteramwaku mbo kwitwa umuteramwaku sinzi icyo ushobora kuba ushatse kuvuga niyo wahanura rega ngo uguhanura ibibi nabyo ngo gutera umwaku ntago ariko njye nahanuye ibibi kamwe kuvuga ngo nabonye urugo kuvuga ngo nabonye urugo rudahari ntago bihuye no kuvuga uti nabonye umuntu apfa urugo rero kuba rudahari byanyura mu bintu byinshi none se uyu munsi ntabari abantu babengerwa mu bisharagata cyane no mu gihe ugiye kuba none se ntabambara amakote bagiye kujya mu murenge umuntu akajya ku murenge akahirirwa uwo yategereje akamubura rero ibyo ntabwo ushobora kubihuza no gutera iki umwaku bivuze ko abavuga ngo utera umwaku batuzi bahame hamwe mbo umuntu buriya avuga ikintu kubera bitewe n'impamvu aravuga ikintu bitewe n'akababaro aravuga ikintu bitewe n'uko n'ubundi asanzwe akwanga aravuga ibintu n'ubundi bitewe n'uko asanzwe nyine mutagi ari abantu badahuza mu yandi magambo izo komenti rero zose iyo zije ugerageza nawe kuzihanganira kandi nanjye nta n'ubwo nabwiye abantu ngo ndi proud yo kuba narahanuye oya nta n'ubwo abantu bakwiriye gushingira kuri ibyo by'ubuhanuzi kuko njye navuze icyo imana yari yambwiye kandi dusaba imbabazi ko twabivugiye hatariho ubwo rero ntabwo ushobora kumbwira ngo aho ngaho harimo umwaku uyu munsi wa none ntekereza ko irya mutese yo kumva ibyo bintu yafashe umwanya wo gusenga ari na rusagara afata umwanya wo kugira ute wo gusenga turasurana turagenderane tukagumya tukandikirana ubwo rero sinzi abavuga ibyo nyine hari ukuntu umuntu nyine aba yumva ariko yavuga ariko ntaho bihuriye juste hari yego urumva niyo mpamvu muri kujya kuvuga ngo yasabye miliyoni 40 na zinga birakureba afite impamvu azisabye hari n'icyo agendera hazisaba kandi wari kuvuga nta n'ibihumbi 5 wamuhaye urumva wowe banza uvuge ngo izi miliyoni 40 ari kuvuga zigiye gukora iki genda muganire umubaze icyo ayo mafaranga agiye gukora urumva none uyu munsi wa none abo bantu babigize ikibazo bakabigira n'intambara nta n'umwe wafasha n'ibihumbi 100 ngo agire ute abimuhe kuri wowe rero kujya gukora ikiganiro ntabwo sinari mubibonamo ahubwo ni byiza kuko isi yose yahise imenya amakuru mu buryo bugize ute bwihuse babona n'amarangamutima ya Pastor Mutesi aranabasobanura uti mbuze umugabo nyine abuze umugabo afite icyo ashingiraho avuga ko abuze umugabo wowe urajya guhinyura ko atari umugabo we icyatumye yitwa umugabo we urakizi ikibazo abantu baravuga bati ati juste nkawe ugize ibyago ugapfusha nk'umuntu wo hafi mu muryango bati no kuvuga biba byananiranye ati ngo ni gute yagiye mu kiganiro ngo akavuga ngo kugeza n'aho isaha ishira twese tubizi neza ko Mutesi agira imbaraga z'umutima Mutesi ni umuntu muri we habamo kwihangana twese turabizi twaramuvuze turamucuranga ntiyagiye muri ribu ariko umugabo umwe hano baramuvuze ribu nimba batangira akazi saa tatu saa moya yari yagezeyo saa moya yari yagezeyo basanze bakinguye ari ku muryango ariko twebwe twaramuvuze tuvuga n'ibigize ibyaha ku buzima bwe ndetse n'ibintu byatumaga ari adasinziriye n'abana kwiga bibabiramo ikibazo yamfura Mutesi ibitashye kubera ibintu turi kuvuga kuri mama we agiye asanga abantu bihereye muri dushe barimo babireba umuderegiteri nimba ari umumetereza sinzi uko babita arimo abyereka abandi banyeshuri uti dore mama wa Darirene ibyo bari kumuvuga urumva ibyo bintu bitari bigize ibyaha rero n'ubundi tumuziho kugira ute kwihangana ni umuntu wahuye n'ibikomere byinshi cyane ni nawe uzi impamvu ibyo bikomere ahura nabyo
ni nawe uzi ni wowe ufite umutima ubabaye rero buri ara kankubwire nabantu bari kuvuga muri ubu buryo imana inabababarira urumva ariko uzu umuntu ugukubitisha ikintu cyabaye akagarura n'icyahashize none se reka nkubwire umuntu wese ufite ibitekerezo akabizi neza ko afite ubwenge bwuzuye koko nimba rusagara yaragiye gusaba mutese yaragiye gusaba inka yaragiye gusaba ihene yaragiye gusaba iki yaragiye gusaba umugore umugeni aramuhabwa arakwa arakwa yaramusabye aramuhabwa n'umuryango arakwa gute uri kuvuga ngo ntago ari umugore we kandi ngiye usabwe ugatanga byarangiye buriye baba bamuguhaye ikiba gisigaye ni ukuzuza iby'amategeko kugira ngo umutekano wawe basi ube wizewe mu yandi magambo amategeko agira uruhare mu kuba nyine iyo ubana n'umuntu mwarasezeranye mu mategeko bigira izindi mbaraga sibyo iyo hajemo akarengane kuko shitani agenda ateratera ingo bigira icyo bita kurenganurwa na bwa buyobozi nuko amategeko aba yubatse ariko se wasanga bari kuvuga nibi n'uwo murenge wari wabaye cyaba ari cyose gikomeye urumva nta nkuko wewe uri gutinyuka ukabumbura umunwa ukavuga ukabivuga nkuko utazaho imiryango yumvikaniye nkuko utazi Mutesi yasuraga umuryango wa Rusagara avuye mu Burundi sibyo nkuko utazi icyo yaragiye mu Burundi gukora ntabwo ukwiriye no kuza kuvuga twakagombye kukubona ufata iya mbere urimo ujya gutabara nimba udashoboye gutabara byihore funga umunwa wawe ibi biratangwaho igitekerezo cyo kumara iki abantu bari mu marira abantu barababaye urajya kuvuga ngo urajya kumesho ninga ngo none se ko umuntu agira ubukwa akajyayo nese ku isimbi ni ikibazo nese undi ko yari yavuye sabere ahubwo imana imuha umugisha mbonye nahama amashyarava ubu bose barakanujwe amaso bararakanuye bari kwerekwa momo ya mutesi batanagira ubwo avuye ku isimba akayasaba ubu baramuhaye bari bazi yuko iriya nza ivuye mu barajye kuyigura nuvuga ngo abantu barajwe inshinga no kureba inyungu ziri kuva mu bintu ntago bari kureba ko umuntu yapfuye hari ubutabazi runaka bukenewe ubu twese ahubwo turajwe inshinga no kuvuga ngo muri Arizona mu bibina by'abadiaspora banze gufasha umugore mukuru wa Rusagara bamujugunye hirya iriya mu bigori kandi yatangagamo amafaranga biranze gutuwa Rusagara ntitumuzi urumva uwo ni uwahe ntabwo tuzi communication Mutesi agirana n'umugore mukuru wasanga amafaranga yo gushyingura ari uko bihagaze ese tuvuge ko bidahagaze hari ibintu byinshi amafaranga akora hari ubutabazi bwinshi ibyago ni nabyo bintu bya mbere bivuna binahenda kurusha ubukwe cyane urumva hari ubutabazi bwinshi bihenda urumva gushyingura hanze birahenda hari proposal yo kumu uwo mubiri wazanwa no mu Rwanda urumva ayo makuru turayafite ukanajyanwa no mu Burundi ntawamenye cyangwa ukajyanwa no mu Burundi kandi impamvu iyo proposal ihari umupaka ku Burundi urafunze ariko ku Banyarwanda urafunguye urumva rero harimo intuza abarundi bashobora kuza gutabara ariko abanyarwanda ntibajya gutabara ikindi abantu batari kwirengagiza uyu yari umurimbyi wa Hoziyana nubwo atarakimba ari umuterankunga wa Hoziyana anayihozemo yayibayemo aranayiyobora Hoziyana iri mu Rwanda ni korali y'ubukombe irahari ni abagabo 30 gusa bo muri Hoziyana bakwicara ubwo miliyoni 40 n'abungaye bagashyira hariya abantu mufatisha abantu korali nimba ibasha kugura ibyuma bya miliyoni 100 ibyuma bya muzika gusa ubu miliyoni 40 n'abungaye ntagaru abantu rero bareke kuvuga ubwo nibatabare uwagize ibyago kuri Mutesi yagize ibyago ku mugore mukuru yagize ibyago urumva nibyo kujya kuvuga ngo nta Mutesi nta bana afite ngo babaye impfubyi iyo analyse irashaje iyo analyse ni imbeho rwose ubwo ngo uko uvuga ngo iyo analyse irashaje
ni nako uri kuri gukubita inkonje Pastor Claude mu mutwe. Inkonje se yonyine keretse unzana inyundo. Kubera yuko hari ibintu umuntu avuga umupapa twubaha sibyo. Ukumva ni yarakwiye none a police w'inchutiye. Ako Pastor Claude barati rwose bitse ntapfakaye. W'inchutiye. Nyine kuri we none se Claude yabuzwa n'iki kubivuga ko agifite umugore we? Yabuzwa n'iki kubivuga? Wundi haranariza ubudakwiriye no gukora. Hari ibintu ubudakwiriye kwivangamo. A police nk'inchuti yawe. Nta nubwo ndi kubivuga kandi nkuko Mutesa ari inchuti yanjye. Sibyo? Ahubwo ndi kubivuga nk'umuntu ufite agahinda, ufite nakababaro. Sibyo? Simbo n'ikibazo cyo kuba Mutesi kuba yaraganiriye ni Simba ari ikibazo. Kuko afite abakunzi benshi. None se wowe ugize ibyago ntago watabaza umuturanyi. Cyane. Nese nimba atabaje umuturanyi bizire. Ona se turibaza duti kiri kigiste na mfashe gucumba cy'ikintu. Abantu barimo kwibaza batese ari Pastor Mutesi. Ari nura mudamu wabyaranye na Rusagara Imani ikomeze imukomeze nawe nabana bibakomeze babuze papa wabo. Ninde wapfakaye? Abana nibo babaye impfubye. Urumva? Kuko Pastor Mutesi ntago ari we yasenye uriya mugore. Ntabwo tuzi cyasenyuru ya mubyeyi. Hari hashize igihe kinini bari divorce. Sibyo? Ubwo rero kuba bari divorce ni nayo mpamvu nabo bantu bo muri arizo nabi banze gutanga iki inkunga. Sibyo? Nimba bari divorce kandi tujye tubwizanya ukuri. Abana babuze papa wabo. Mutesi na wabuze umugabo we. Kuko yari yaramusabye. Yari yaranamukoye. Nshaka kujya tuvuge kuri izi commentaire ebyiri. Pastor Claude yavuze ko Pastor Mutesi adapfakaye bitewe nuko Mutesi atari umugore we. Ahubwo se apfakaye apfakaye gusa. Umuntu yarasabwe. Umuntu arakobwa ayo makuru yo turayafite nyine. Yego niyo twizeye cyane. Urumva ariko ntitunazi ko baba barakoze umurenge. Nkuko nibindi twabimenye hakoreshejwe ubundi buhanga bukomeye. Ni nako tutanamenya ko kambaze Pastor Claude wajya mu murenge ko bitahise bimenyekana uwari guhubuka agahita avuga ko atagiyeyo ntibyari kumukoraho. Ni ukuvuga ngo rero ntituzi aho ibyo bintu byageze ute byabereye. Rusagara ni umurundi. Mutesi twabonye agenda i Burundi baramwakira tuzi yari agiye gukora iki. Mutesi ni umuntu wakuriye indege ntumenye nimba yanagiye yanagarutse. Tuzi barahuriye he? Tuzi barasezeraniye he? Ibyo noneho tubyihorere. Icyo mpamya cyo iyo tugiye mu buryo bugaragara uyu mugore wa mbere yagize ibyago kuko yabuze uwo babyaranye. Kayarubwa abuze iki umugabo? Mutesi nawe abuze umugabo wari waramusabye mu gikomere kinakomeye aranamukwa biteguraga kurushinga. Ni wabuze iki umugabo? Yaramusabye aramuhabwa byemewe n'umuco nyarwanda. Sibyo? Uyu munsi wa none wenda nibavuge ko banga Mutesi banishimye abanzi be. Sibyo? Udashaka kumutabara ntamutabare. Ariko bere gushakisha iki utuntu n'utuntu. Aho Pastor Claude ntiyaba yarihishe mu baba wenda yo kuvuga ko mu bagore 1001 Salomo yagize amaje gupfa bose bari bapfakaye. Kandi biri yivugamo ko hari harimo n'inchoreke. Yego. Kandi zibarwa mu bagore. Ibyo rero bindi bavuga nta Mutesi ahubwo akomeze yihangane kuko abuze umugabo we. Hari commentaire nabonye zivuye ziti Pastor Claude twindi twamukemangaga ntigeze na Mutesi biyunga. Ntabwo nzi ikintu cyatumye Claude wenda avuga ibi. Kuko wenda nawe afite uburenganzira bwo kuvuga iki uko ashaka. Nucunga komanteri zirimo zisa nk'izimushyigikira. Nge na ntabwo nacyumvise ko cyari kuntera igikomere. Nge ibintu biri buntera igikomere ntabwo mbyumva. Kuko by'ukuri umuntu bureka nkubwire tekereza ko umuntu agira ibyago abantu bakuremo amarangamutima kandi bariza abantu kubasaba yaragiye kwa Mutesi harimo ikibazo muri comment basubize kuba Mutesi Sabe yaragiye akaganiriza
Mutesi nibuke neza kubganya kwigendera Pastor Theogene asiya we ku mutekano we yanze kuvuga ariko Mutesi yari icyatumye avuga sibyo asobanura neza n'uburyo kibavuganye nta n'umuntu wari ufite amakuru Rayira we yagize ati Pastor Mutesi arapfakaye ariko umugore abyanye na Rusagara nkapfakaye ati kubera iyi mpamvu wumva yongere ukunyo mpamvu arayira avuga niba ariyo cyangwa se ukuntu wowe yumva Rayira yagize ati umugore wawe batandukanye impamvu adapfakaye yitanzeho urugero aba ati njye Rayira atandukanye n'umugabo wa mbere ubu ndi kumwe n'undi atandukanye n'umugabo wanjye wa mbere apfuye navuga ko mfakaye kandi mfite umugabo wundi turi kumwe ububuze papa w'abana iyo mwabyaranye eh ntabwo upfakaye kandi ufite umugabo bamwe urayiraho ngo murabyumva kimwe cyane ijana ku ijana erega ni ibintu byumvikana n'undi muntu wese uyu mubyeyi abuze umuntu babyaranye gatanu urumva babanye igihe kinini pe sibyo afite n'agahinda ariko nk'uko mu mategeko babatandukanije umwe akiyangaja gukora ibyo ubashatse nawe yashaka sibyo siko bimeze yego bana bagiriwe umugisha barakura Rusagara yaba yarabitayeho yaba atarabitayeho ntago Mutesi ari we wabizira nona cyane ko Pastor Mutesi ntiyigeze yibura urugo sibyo Pastor Mutesi yarambagijwe nk'uko abandi bagira ute barambagizwa binyura mu buryo bwiza Pastor Mutesi nta mugabo yari afite yego baramukoye baramusabye ni ikihe kibazo bashobora kuvuga ngo kiri gutuma yitwa kuba atari umugabo nuko atabonye umurenge umurenge se babwiwe n'iki nicyo kibazo rwose babwiwe n'iki none se nimba atarabonye umurenge kanibarize Pastor Claude ayo mafoto ya Mutesi na nyakwigendera Rusagara uri mugerekeranya uri kuyagerekeranya mu buhe buryo kutari kushyiraho ifoto y'umugore we ubundi ugura nayifite uri kwita ko ari umugore urayifite ukora Pastor Claude agusubize ndi kumubaza nansubize kandi abantu bajya bitondera kugenda mu bintu umuntu aratashye twese turabizi bari inshuti barasabye mwese wasabye tutavugije tutabeshyanye umuntu asaba umugore we none se amuhabwa nandi imiryango none se imiryango iha itanze iki umugeni n'umugore si umugore so kuri wo Pastor Claude yicaye yige oya ahubwo yihane apfuka amasembe azi Pastor Mutesi ntabwo mvuze gupfukama ko buri muntu wese agira sisiteme akora mu gusaba iki imbabazi sibyo ntabwo rero uyu munsi namutegeka ngo apfukame ariko nawe yininire yere kubona turiya dukomenti wasanga ari n'utw'abantu tutanaza tuvuga ngo yabera uvuze ukuri yabera uvuze ukuri yabera uvuze ukuri turiya ni tubi turakoshya turiya ni tubi turakoshya njya kugira ngo mbone komenti ivuga yabera uvuze ukuri nabo nimesha amabere ya mama nk'uko bajya bayamba sisitari bikibunzira urumva ariko rero Pastor Claude ari kuvugira imikanzu ko muri inshuti nyine njyewe kuba njye maze n'iminsi n'abakuri muri imihanda urabizi hari ibintu njye nanjije kwidekara kuvamo hayo kubera guhora tubivamo tube abantu batutakariza ibyizere n'ibiki n'ibiki njyari ibintu narangije gusezerera ariko by'ukuri nimba turi abagabo twese tuzi icyo noneho Mutesi nareke gutabarwa noneho nk'umugore wa Rusagara ngo natabarwe nk'umunyarwanda ariko icyo ni ikinyoma nabwo ko umuntu yarasabye aranakwa uyu munsi wa none yemerewe niyo nk'ubu habayeho nk'ikindi kibazo nanone cyagenda akarongora umugore kuko yaramukoye imiryango yaramumuhaye sibyo yego yagenda agashaka umugore we ariko uyu munsi wa none ubwo bwitwa ubushinyaguzi urumva nta nubwo ibyo biganiro wagakwiye kwicara ubikora ku mushumba mugenzi wawe izo ntege nkeya utangiye kugaragaza kuki utazigaragaje mu isabwa kuki utari zigaragaje mu gukwa kuki utazigaragaje none uyu munsi wa none nibwo uhise ugira reka rero mbabwire twese rwose dukwiriye kuba abantu bagize n'undi muntu ufite ibyo bitekerezo njyewe sinzi ibyo gushyingura muri Amerika no gushyigira gute
cyateje ngo ni nimero ya momo yo gushyigikiraho bashizeho nabikubwiye n'ubikibazo bari kwerekwa kigeze mu bihumbi bingahe nuko ntarana kireba ariko ubu ngubu ubu ngubu batangiye kuyashyira mu mibare ubu bari kureba na comment zivuga uti pole uko bari comment yavuze pole ijana pole magana atanu urumva igihugu pole utiyewe aradukiranye birarangiye nuko uribaze bene icyo kintu umuntu arapfushije uko bati ngo aradukiranye koko juste dusoza njye ngize amahirwe papa mbere ya madamu wanjye ubu nabo biteguye kuzayabara nabwo kuko nanyuze kuri izi mbuga nkoranyambaga mu muco w'abanyarwanda ni ugutabara tukabikora kuko n'undi biri kuba yego ni ugutabara ubwo nabwo muzajya kuyabara azayabara ndakurahiye ntabwo azayibazwa icyo nabwira Pastor Mutesi niyihanganire ibikomere anihangane icyo nabwira umugore mukuru wa Rusagara niyihangane sibyo impamvu nashyigikira icyo Irayira yavuze wasanga n'uwo mugore afite sheri urumva ni urugero ariko nibyo umuntu yibaza rero yagize ibyago ariko by'umwihariko ku mugabo bafitanye abana batanu sibyo ariko ntago Mutesi ari we wamusenyeye ibi byari kuba ibibazo uyu mugabo yarasohotse muri urwo rugo kubera Mutesi sibyo ariko si we noneho abantu bakuremo fanatisme bakuremo n'urwango aba bamama bombi uko ari babiri bose bagize ibyago impamvu rero Mutesi iwe yagize ibyago bimeze nk'ibiri dabo aba bana ba Rusagara yarabareze barakura bose ni bakuru umugore wa Rusagara uwo babyaranye abo bana hari uburyo ki yarabayeho ariko Mutesi abuze umugabo wamusabye aramukwa biteguraga kujya imbere y'Imana urumva arapfushije aranapfakaye agize n'ibyago bikomeye akeneye ubutabazi ku buryo Mutesi afite n'ubushobozi ashobora no kujya kurekarama kurega buri muntu niyicarira oneka akavuga uti muntabara umugabo wanjye yageze ute yapfuye hari igitumye avuga ko ari umugabo we uriya ujya gusesengura iby'ubwo bugabo urayatamo mbese uwo abantu bose bemera ibyo Pastor Claude ari kuvuga wenda nimuvuga uti Mutesi n'undi wenda ku mugabo wa gatatu wenda nagabanye cyangwa se nahagarare ariko ibyo nabwo hari uburyo cyo ushobora kubizanamo bitari mu marira nuko rero buri muntu wese agira uko arwana urugamba rwe agira n'ibigeragezo bimuzaho nimba muri abanyamasengesho n'utari umunyamasengesho n'umuntu udasenga afite uko ibintu abyubaka bikamwangira wubaka inzu igasenyuka ukora ikibanza ugiye kuzamuramo ni venye ugashiduka n'iya kabiri tuzuye so juste reka dusoreze ahangaha reka ngushimire ku bitekerezo byiza uduhaye n'abadukurikira ngaha ku rugendo tizi n'ukuri nyako mbabwire ni mwese mwakoze cyane abantu baho Mugisha Rusagara rest in peace uruhukire mu mahoro abana bawe bakomere umugore wawe mwabyaranye akomere